Hello? Yes. Inde? Okay. Bawe nta kibazo ngaho ngwino nimbawe. Ndi nta mwanya mfite ariko ndi kwihuta. Ese ni kuki utanindira ku ishuri? Okay, fine. Nta kibazo ngaho. Bravo, Neza. Bravo. Camera. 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 Ni care? Hai să vedem cum e cuvintul. Kita. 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 Ni care e bine? Mizecut. Da, mizecut. Hai să mătu mai ceri să cînd. Jemu Fanta. Fanta. Acum jumătate din zi. Sasa, urashaki citro, coca. Citro. Citro. Amari coca muri filmul de zi gama shini. Coca, e citro. Cadu. Cadu. Înzânia orange, anga, orange. Citro. Înzânia citro. Nu, nu vreau să mă gândesc la tine. Nu, nu vreau să mă gândesc la tine. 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 Oya mbabarira rwose rebe ahantu hose naturutse urahaze ako mbere na mbere banzu unyemerere rwose mbabarire ubwo wamfasha kuri iryo somo mbabarira rwose ngiririmba bazi iryo somo urumva utarinsobanuye na za ritsindwa kandi urebe naje namaguru nananiwe none urumva wanze kunsobanurira koko bitaba ari ikibazo urabinyemereye mfite umwanya mutoya nkasinze ko birebaza kugira Dacă nu va, nu munți eu, hașuși. Nu cobi sânsco bicienta. Am băbarie. Cânere ca. Oh, na gări muci conari cu hașuși. Haraha nu, uanire ca. Haia cuire curabzi uzi. Cuire curabu cu mui voriu. Am anana hindura nimienta. Uanu hașuși cian. Ia ușe cu cavanuki. Sunt acum pe champoga. Are ari băsiri cu mui aici loc. Caraba, ca hindura nimobșa. Niene sura yindi rwambari yange. Murakoze cyane. Eh? Rwambari yange. Hoye. Akusubana ngo yabigoranye. Ego kumana. Hari ari pa ari pa from waje ukareba. Yari mu namazi. Telefoni yije. Shaurazi. Tumva mwiza nabi. Tewe n'inkuru mfite. Byagenze bite? Shari urebye ise ko mbona uri kureba iti iki kibazo ndashaka kugira inama shaka nkugiriye inama nase shari urazi ejo ndi nagiye gusura wa mu lecture wacu cye biriya bintu simbikunda se kubundi uri amwarimu mumubona miki kuki mubikunda nyine impamvu nanagwisemo nuko nzi ko utamukunda cyakora reka mbwire tese ndabizi ko utabikunda Ariko impamvu naguhisemo. Nuko nzi ko utamwemera.
narebye muri baba sister twigana mbona niwe wanyumva ejo shangazi ejo ndi nagiye kumusura nuko na urabizi nagura umwana muri udashaka kunyumva gerega bira ibizi nkuru zakurura kukuntu namwe musimba ncakuzumva ako se mujye mubona uri umuntu ari umuntu wakujya gusurwa kuki bira bintu mu bikunda nyine cyagiye yagumije ambwira ngo arankunda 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 after class ambwira ko ankunda aramamagara ntajya mpa amahoro ntangira kumva feelings kuri we somehow kirangira ngiye kumusura da none byarabaye rero kandi byararangiye nawe urabyumva dore nta nubwo uri umwana hari ikintu nshaka kungiraho inama ikihe ndashaka kumenya nimba nkunda nabigenza gute reka nkubwire rero nkubwire tesa niyo mpamvu naguhise mfata kutunguwe cyane bigenze bite bigenze bite hari kidasanzwe suko abantu bacumuza abandi koko bigenze bite se ko numva utunguwe ni nabi ibintu nk'ibi ngibi mba bimenyera ibyo se utamenyera sobona nta kintu gitunguranye cyane igikize ni ibiki bigutunguye njye ndabona ari ibisanzwe njyewe ubu byanahanyobeye urabona nta kintu cyabaye oya ntacyo pe bigenze bite nsobanurira ariko uko nta kintu cyabaye ntacyo pe ibi ni ibintu bisanzwe ese ubu ngubu ibi kwambara gutyo ubu ngubu bitekereje ubu ese ibi si ibintu bisanzwe nta bintu bikaze birimo ntabwo sinzi impamvu utunguwe byaba bigenze bite ese ko nakubwira twavuga ko ngiye kugusobanurira nka mbona ndi kugenda uhindura gahunda ese ibi rero ni ugusobanurira ubu ni icyo ubutumva murongo nzi ko ari umwarimu uzi ubwenge gusa kwambara gutyo bitekereje ubu ibi ni ibintu bisanzwe kandi wize amashuri menshi hari ikintu kigutunguye ahubwo igira hino tube tuganira urumva ngiye kakarinda kaje kameze neza nawe waza rwose ukagira hano igira hino tube tuganira akarinda hano kameze neza Okay guys, mumeze fresh. Yes. Ariko nimba musige mukarutana muzike, ubundi umuntu ubundi tumenye ko nta muntu karuta muzike, nta muntu karuta sport. None no mwayikarusa. Muri tayo. Ubundi iyo bavuze muzike, what is music? Haguruka tuzutubwire muzike ni cyo. Fayo bagara na muzike. Muzike ni cyo. Ikintu bitaga umuziki cyangwa se music nige ufataga umuntu nyine w'umuhanzi akaja ahantu bitaga muri studio agahura n'undi muntu ugabo bitaga bamwitaga producer barangiza akazaja araririmba nka gutya ngo musore uramenye umujyi gwa Kigali guraruhije dudundudundudu musore gwa Kigali guraruhije ubundi wari baratse gatoye baratse ubundi uvuka wabanje mu nabanje kibuno nk'abana genda njya kwicara akora igicana genda bicegera cyane pusi wawe nabwo ukicene mu rugo twari n'utumwe n'umuziki wo muri antikiti ibintu biri aho gusa byo kujyuta juta hari hari indirimbo duhere yo mu kanya agaho ubundi barakuri neza yitwa ngo kunsutsu ubundi kunsutsu niki hakubwira tubwire kunsutsu niki kunsutsu mbona bavuga kunsutsu babyina nabyo ubu ni iki tubwire wowe usobanura kunsutsu niko kanya kukananwa oya afite kunsutsu kuki nta kunsutsu afite harabura iki agarahariya hanyuma wowe ngwino
Ko
bo umva biri bugende bice sinayambara nabashiki banje bakazambara karaba kare mungire mu akabyara ubikinge kibagikira muri kumaguru wapi gato kagenda ucyari tere ucyari nyuma nushaka ucyari no hanze cyo kuri toilet ukomeye kirara kinywa atabi kisinzi cyose muhindu cyangwa se muri nyuma sasa Uyu gumba guma wayimuha? Oya. Araburi ki? Ata kunsutsu. Uyu gumba guma wayimuha? Gake. Uyu wayimuha? Yego. Aha. Urara iki gikombe tugiye kujya hatanira. Umuntu ufite umuziki natucurangira kazi cyano tuze tuhatanira amanota nyuma ibintu bigaragara neza cyane. Kugira ngo turebe n'amanota ngiye kuba akatara amanota y'ubuntu. Iyi ni kaminuza ntabwo ari secondaire sinasari mugomba kubona amanota mwayakorera mu playing music gatoya twagiye none sasa tujye kugaka kabiri tujye kwinuka tujye kurya muri mike mbere bimuje mwiruke mumanuke gatoya mujye mwiruke kurya Ça va. Umeze neza? Meze neza. Ukakikuza bisuri keza mu maso. Nibyo se. Imana araguhaye. Nuno byakubitira kuri ako kanyinya kawe. Imana arakwiyereka. Nibyo se. Umukanwa heza waseka amasara gasaseka nk'abati kabisa. So impamvu rero nagusohokanye ahantu nkangaha urabona iyo uri kwiga umenye ukuntu muri hoteli barya muri hoteli uko bicara muri hoteli kuko uri kwiga kugira ngo uzatere imbere uzajya wisohokana ahantu nkangaha so niyo mpamvu rero mba nakuze nyanga kugira ngo umenye ibyo bintu nisava ariko so niyo mpamvu mba nakuze nyangaha ariko nanone ikindi nanone abarimo nagabona kugushimira barishimye cyane babikunze nayigukoreye neza nagenze neza kabisa gatanga amanota warayabonye narayabonye ariko nyine numva bidahagije ntisushaka n'amafaranga kandi oya nta mafaranga nshaka ahubwo nyine ngewe nyine mbabona biriya bintu bitanyuze mu mucyo nkaza n'ubundi nje kubera ko nyine wampaye amanota mba mbona ari nk'ikiguzi ahubwo nyine ndashaka n'ubundi nk'uko nyine twahuye tugakora ibyo twakoze n'ubutaha twazongera ariko nyine harimo n'urukundo nkagenza nisanzuye nta kibazo karabaye nonese ntabwo ujya wisanzura ngiye nyine mba mbona nyine ari ukuntu nsigaye nkunda ahubwo nyine ngiye mba numva byakomeza tugakundana ese ubwo nanone ukajya uvanga ibyo byose urumva byashoboka byashoboka cyane gute se ubwo ngiye gahunda yanjye nawe ni amanota nawe tugapanga bikava mu nzira ibyo by'imbuga bizana gute mu manota ngiye nsigaye numva mwiyumvamo nyine aho twakoreye biriya bintu nsigaye numva nyine n'ubundi nsigaye ngutekereza cyane iyo uri no mu ishuri ngiye hari ukuntu nyine ubuvugisha abandi bakobwa nkumva ndanagufuhiye mbabona nyine byaranshanze ngiye ikintu mba numva nyine wareka n'ubundi tugakundana n'ubundi nkajya nze iwawe nisanzuye aho kugira ngo nze nyine n'ubundi dukore ibyo dukora ngiye nza nisanzuye mwese kandi ubwo ngubwo ngira ngo nawe urabizi umubiri ni umubiri buriya hari n'ibindi bintu ukora ukabangamira ku kigo buriya iyo turi hariya ku ishuri
ko nara nahantu ushakira umugati ama ihame rye ihame n'amategeko ya mwarimu ntiyemerera umunyeshuri umwarimu gutereta umunyeshuri amprisi ku kigo sibyo none n'umunyeshuri ntiyemeye gutereta umwarimu nabyo namakosa none uburazo ukajya mu banyeshuri bagenzi bawe ugashaka kubyerekana umunyeshuri wese ukabimwereka akabibona kusurumva wowe bizagenda bite oya ntabwo ari ukubyerekana wabona nabibabwira sibyo bintu oya nabyo mbabwira ariko se n'ubu niba dukunda nta kibazo kiri byatangiye umbwira ko nkunda umbwira ko uzajya umana amanota ariko se kubera iki nyine usigaye nyine ufata nkaho nyine ari business wahetse tugukunda ntabwo nyine twahura kabiri gatatu n'ubundi nta kintu kirimo nge nawe sibyo nyine zo kugukundana byatumara iki byatwe byabinge ndumva ntabwo byaba ari byiza pe nta muryo bwiza reka ntabwo ntukavuye ngo naragukundaga ndumva nkigukunda ariko icyo mba nashaka nakavu sibyo sibyo yego ndanabyumva rega biriya bintu by'umenye yuko iyo umuntu abikoze n'ubundi n'umuntu nyine uri kwishimira bituma unamwiyumvamo cyane niyo mpamvu nsigaye nkwiyumvamo hmm.